barakubwira bati aka ni agasuzuguro ariko ni n'agasuzuguro gakomeye haburi iminsi ibiri abantu biteguye mashaka abantu muri Rayon Sports bo ntabwo bumva icyaba kibaye ngamatara yakize atarya ngamatara ngafite ikibazo kuri Kigali Palace Stadium cyaje ryari nkuba yarayakubise to twakoze abafana ibyo bapanze ibintu byose n'abantu baguza amatike bavuga tsa kuri byituza twavuye wenda mu byo turimo tuzaba turi free bizagena ibi bintu habaye iki bigenze bite kugira ngo imatch ishirwe ku masaha y'isa 9 ikintu bakoze mbere yuko agira ikintu cyose kiba amakuru mfite nuko umwe muri bo yahamagaye umuntu ari buze kuvuga izina ariko ufite inshingano ari kuri stade Kigali Palace Stadium uwo muntu ashobora kuba atariye akamenye amakuru yuko ibaru bisho ko yanditswe cyangwa hari ikindi cyabaye loud speaker aho ngabantu bicaye siri plus arababwira ati stade niho mba niho nkorera stade meze neza nta kibazo ifite kuko n'ikimenyimenyi nibwo abantu baraza kuza kuwakoresha Rayon Sports bahita bafata umwanzuro ko bagomba kwandika ibaruwa isaba ibisobanuro bayi bahaye amaze kwandika ufite hari ibintu bibiri hari cyo nemeranya na Ferwafa match ya derby ya Pernare yo si match isanzwe si nk'izindi zose aho wenda nabyumva uvuze uti abantu bashaka kugira impungenge kuko n'ibindi byose birahinduka imitegurire umutekano n'ibiki byose biba ariko still nta mpamvu n'imwe yo gukora match saa 12 ijya saa 7 saa 9 nta mpamvu n'imwe wabisobanura mu gihe match zihabera buri munsi match za championa amakipe ategetswe gufatwa kimwe guhabwa agaciro kangana mu marushanwa yose Ferwafa itegura ntabwo rero wasobanura umuyobozi wa Rayo ukuntu etenseri yaje gakinira kuri ayo matara sanirayizi kaza gakinira kuri ayo matara marine niba nibuka neza yarahakiniye Etoile de l'Est ku wa kabiri yarahakiniye hanyuma kuri uyu wa gatandatu amatara yapfuye ibyo biragoye ni polemike zitari ngombwa narabivuze Ferwafa ifite ukuntu irimo yihisha muri ligue ariko muri Ferwafa naho harimo nta cyahindutse haracyarimo ni yo yasinze ligue nta kintu nakora ariko ligue itabyemerewe bataraye twaje tuvuga ko amabaro yose ari federasiyo ligue iracyari baringa urumva Ferwafa rero Rayon Sports content y'ibyo yabandikiye iravuga Ferwafa rero yanditse yibwira ngo ntitwishimiye umwanzuro wo guhindura umukino sibyo wafashwe tutagishijwe inama kandi ariko twakira umukino ikindi ibisobanuro Rayon Sports yahawe ku mpamvu yo guhindura match ntibyabanyuze urumva kandi ntibinahagije kuko nabo bavuganye na management ya stade bababwira ko nta cyahindutse uhereye umukino wahabereye ubwo babishyize mu ibaruwa reka tutwe kwica pembeni uyu mugabo umanaging stade nitwa kibombo yego amakuru hari nuko umuntu mu kipe Rayon Sports yaramuhamagaye baravugana kuko ubwo mbivuze nyine kuba byivugiye baramuri coding record barayifite avuga ko stade nta cyahindutse ariko akundi meze neza umuntu ushinzwe stade urombo stade uba kuri stade match yose baye ninjoro n'ibyo bimwavantage gute sibyo sibwo gura mazutu se nibiki ese uravuze ngo mazutu yawe se hano harugo n'ikoresha mazutu burya mana mazutu anwa ho mazutu n'ibyo byo bafundi n'umushumbu kaminka anwa mata n'abyabiri by'abafundi bavuga ngo barya simba none se biraterwa n'iki kugira ngo bahindure match bazo ariko still Rayon Sports irabaza ngo hahindutse iki nyine habaye ugereranyije n'umukino none ku buryo bimenyishwa mu minsi ibiri ari ikintu kimaze igihe kuri karandiriye kuva champion harya pangwa ya match ya 0-0 yabaye sangape iyihe iri ibanza yo ndumva yarabaye saa 9 yabaye saa 9 arape yakira ikina saa 9 ya perse yapfa gukira match ya derby saa 12 nkise kuki ni apere kuna gukina kumwe ubukana bwayo ugira rwose amakuru mfite abantu
ntibabikoze koko ari naratangaza ntabikozwe ntabyumva narababwira ko atazakina yarakanzwe bivuga ko yakanzwemo rwose nyuma yahatangaje ari amagambo position ye nimwe yavuze ngo kumutego umutego wiswe kanyabugaro urumva kare registra bese urumva kare Prosper yatunyende ngomba karenze position ya Perezida wa Rayon Sport iri kiriya yavuze ngo ntabwo yavuze ati twebwe ntituri buze kwigaragambya sibyo ntabwo turi kwigaragambya oya icyo ritadi yakobye gukora nibyo nshaka ko yarakanzwe yavuze umva ariko aravuga ngo ibiri buze kuba abantu iyo bifate niba bifate in terms yo kwigaragambya ibiri buze kuba yarakanzwe ntabyo donc arabakana yavuze ngo mubandikire mubasaba ibisobanuro byimbitse ibyo bisobanuro byimbitse nibidatangwa muraze kumenya position ya Rayon Sport biri like click match nabo bakwanga kwikinza aramutse yakoze press conference niko namenya ko ritaye gatakanzwe akiri tayadi n'indi manda yayifata kuko abareye barakubwira bati aka ni agasuzuguro ariko ni nako ni agasuzuguro gakomeye buri minsi ibiri abantu biteguye match shaka angle zose ubirebamo mbwiye ngo gute match ba saa kumi n'ebyiri abafana bari mobiliza bafite saa kumi n'ebyiri turamanuka cyane no kwamamaza erega n'ibyo baba bateguye n'uburyo bateguyemo match abantu baze kugera muri stade bagira imyanzuro muri gahunda wirimo zaba izawe ku giti cyawe ziri familiare wagiye nko mu ntara yazindutse cyangwa yavuyeyo hano byinshi bifasha yatire irakora ubusa izakina saa cyenda nishaka ibyakira aravuze ngo icyaba cyose ndakubwiye ngo nasasa urumva muza no kureba niba ritayadi yarakanzwe nyine yaraganira ritayadi wenyewe ritayadi uzi yagombye kuba yatangaje dore ni umufana wa peri simusoma simvuga amazina ambwira ati salama ese nanjye ndibaza ubu stade amatarapfu yari uko derby igiye kuba aba nabo baba bashaka guteza polemike serious ariko ni ibintu urumva uko bakera ibintu by'ubuntu uko ritadi nyuma yo kudekarara kwateza nyakumutse mikino ko ndetse niba mu rugo abaza niba abantu bayizi yaba yaraganira yaraganirijwe n'ahantu ngo yitabye simbizi ko ahantu yitabye ariko arasobanura ayo makuru yaduhaye ndi kumwe na regisi hari ahantu bayaduhaye kandi abantu bayaduhaga barizewe pe hari ahantu yitabye inshuro nk'ebyiri ariko ari ukwitaba ariko n'ubukana bw'umuntu arinaga no ku muntu ameze ko leta yadi nawe ubona ajya kumera nka ngurugunzi wa mugani umwe karenzi yavuze ngo ningajye harya yavuze ningajye ahubwo ubusemeze ningajye yakinye saa cyenda oya saa cyenda ariko kubera harimo tushe ubu saa cyenda none sasa ubu mukanya nyamukandagira nikubita ikipe bitatu ikazimya amatara baza kandi bizaba ikibazo amata se gute none sasa bagize amahirwe ikipe yizanye saa cyenda murera ukubite saa cyenda aho se gato ahubwo mugani nanjye ndi murera nayishyira saa kumi n'ebyiri nawe gaparemike kuba kananajemo bagiterekamo nanjye nkayazimya byibuze bikaba kimwe kimwe sentimenti yanjye mwayiciyemo kandi urashaka kuzazimya amata mwayumvise bitara byagorana ntabwo mwayumvise uravuze ngo ntabwo mwanyumvise sitatimenti yawe nyuma yaho ritadi kapitene wezo jean fideli navuga ngo anyereye cyane akarenga umurongo mu magambo yatangaje mu kiganiro n'abanyamakuru twese twabyumvaga ko atari amasiporutifu mu by'ukuri yahuje ibihura n'ibidahura twese amateka y'igihugu turayazi nta mpamvu yo kuvuga iby'ihanuka ry'indege kubihuza na jenoside kubihuza n'umupira ni ibintu bidahura pe n'umupira n'amaceri yahuje bitakagombye bivuga rero ko kwinyuramo reka tubyite gutyo ku by'umujinya n'abajyanama babi kandi bahoraho ari bamwe nibyo tubaze tuvuga ati hari abaperezida b'amakipe bagira abajyanama babaroha kuko rero iyo ritade aza kugira abajyanama bazima iriya conference de presse ntiyabaye impanuka ni ikintu cyari cyateguwe kiba ku wa mbere ivenoma yarabaye ku wa gatanu ibyabaye byaba akanyabugabo nabyo nahoze nkubwirane
bura guhangana n'aba ba Prosper babigoye mu buryo mu cyangwa n'undi bakwereka ko badahari ariko nibindi bafite bafite amayeri bakaje bose abantu bashoboye kuvuga batikanya bugabo yajyayo yasaraka bari we woherezwa kandi tadu ko tumuzi baramwize tadu ko twamubonye buretse gato haramutse haje polemike hagakwira kwizwa ibintu mbere kanyamugabo akajya kubaza impamvu ikipe itsinzwe gusohora iryo jambo waburetse mbaze ndangize nawe uraza kubona umwanya wo kubivuga akaza kubaza uko ikipe itsinzwe ritadi ntazabyihanganira azakora dega azakotora kuko bamutega umutego biza kurangira akotoye ni umutego mu by'ukuri ntekereza ko bitarangiriye hariya bitanarangiriye hariya uzi ko byageze naho mukuru w'igihugu ari muri Rwanda Day Washington hari itsinda ryari ryateguye kubimubaza igisubizo yo ukimajine bari buharwe byanze kuze cyari igisubizo gikondana ubuyobozi bwari kubikurikirana byari uko cyari kugenda kose ariko cyari kuba ari ikintu kidafavoriza kitaha ishema abayobozi ba Rayon urumva ko ni umutego wasaga n'uwamugwiriye bivuga rero ko ayo magambo yagize usibye ko nibitaba polemike ngo yaraganijwe n'iki byakanagombye bitanabaye ahubwo nicyo cyaba ari ikibazo kuri ayo magambo yaba yaratangaje bivuga rero ko nyuma yaho bitayadi nyuma yaje kwihura n'uburwayi bw'umugongo abantu baramubura ararwaye ariko muri uko kumubura bakavuga ati nyamara ahubwo ari mu bihano yaraganirije umuntu wese turi muri monde iri digito aho umuntu wese ahimba ibintu bye akabinyuza kuri Facebook akabinyuza kuri WhatsApp yarirwaye bati yarirwaje se ari mu bihano ari ukubeshya atarwaye atangira kugira turumva aho araganirizwa agomba kwitaba buri gihe ahora ubwo bundi zonshi niho kabaye akazi muri iyi minsi mu by'ukuri rero ariko bamwe bakanavuga ati se buriya nyuma yakuriye gukotora ritayadi twabonye akura ikipe muri shampiyona sezishize bombe mu harya cyari cy'amahoro akayigarura ritayadi twabonye abwira abakinnyi ko nibashaka bajya gukina icy'amahoro finali cyangwa ntibajyeyo ritayadi wakoze iriya press conference ritayadi ubusanzwe itavugirwamo uko tumuzi ritayadi utatinya kubwira abantu bayoboye Rayon Sports rimwe mu magambo adakwiye akavuga ko nta bwenge n'iki ntayakoresheje kuri Muvunyi Paul ariko ritadi tubona ufite izindi karite zo za defaut ko ufite izindi karite yuko nyine kutavugirwa mugenda byemera ko ritadi ari ukuntu ajya agira gutya akabwira mu yavuga ariko ukumva bwi afande mubaraka ariko ntavuze izina rye ariko abantu bari wasubije kandi adafite nubwo tukaba kuko ritayadi ugeze none ibintu bizarangiriraho twumva ko bitarangiriraho bikava ko yaba yaraganirijwe ariko se ubukana bwarashize igisubizo turaza kukibona nyuma yaho camarade Katibu waje muri Ferwafa n'ubundi asanzwe azwiho nk'umunyamanyanga cyangwa se umuntu urwanira inyungu za APR hari umuntu twese tuvugana yakoze amanyanga buje bakinnyi kujya kwikinira hanze yitambitse transfer yakora gutya na gutya ariko ibyo bikoraga mu nyungu za Kerebe n'urwana shyaka bw'ikipe yari arimo byaranumvikanaga nk'umuntu ariko noneho se kuko bigaragara ko camarade ntabwo ari uwo munyamabanga wa Ferwafa uri ideyari bakagombye muri iki gihe cya none ko ari waraga ku munyamabanga wa federasiyo ushaka kuko iterambere ry'umupira ariko hari ababibona ko ye gushimirwa ibyo yakoze aho yari ari imbere n'uburyo ayoboye amatora ya Ferwafa ngirwa amatora agese inyita ko ari amatora yabaye noneho bakaza kubirangira agerageje ahawe nuvuga ngo arimo kurya imbuto z'ibyo yari arimo arabiba ibyo yabibye ari gusarura ubwo rero tukibaza ubungubu bazanye ikitwa nka Bradofed iri open cyane kuzima kw'amatara twese tugira ubuzima bwa business tubamo ubuzima bwo mu rugo ubuzima bw'iki amatara kuzima si inkuru kuba yazima ata si inkuru imakavaho akaba yagaruka n'ubwa mbere bibaye niwe wayajimije ni kamarade wayajimije yarage arayazimya si kuba bigenjeje ariko kamarade yarashinzwe iki ari kwikanga itara n'ubundi ariko ikindi se n'ubayeri wona batugiye n'umuntu uzigira umunyamabanga wa APR yoga muri APR yarayajimije yabwiye ati muyazime kamarade yarabanje yabwiye uwari uyishinzwe ati banza ucomoremo kwanza acomora basubiye barongera baragacomeka irongera iraka hashize akanya batumye umutekinisi ngo hakurya hashize akanya umutekinisi yaje kubura noneho burundu oya waje mu jama ngo umetereze ibintu by'amashanyarazi Ebana arareba televiziyo abona hano ikibazo kiri nyine kuri ibintu bitatu. Yabazanye umukongo mwana akura amakuma udashobora kubona. Uretse kugatumiza Dubai cyangwa mu Bushinwa. Arakambukana umupaka. Icyo rero navuga urumva kamarade azanye iyo Brad of Fame. N'ubundi kamarade kuva yaza byanze bikunze uko byagenda kose. Ntabwo yigurira.
mu byukuri nk'abareba mubone yari yakore mu nyungu yari yari yagikora ati buriya nokora akantu gato cyangwa arengejeho ariko ntiwamubona nk'umuntu wabagirira neza uretse nkirangiza icyo kintu noneho ubwahanganye na retired wa Yesu Jean Fidèle Captain Jean Fidèle niyo twavuga ko mu byukuri evenement zibaye zikurikiranya kuzageza kuri press conference zisa naho zamwafebrishije haba we ku giti cye haba ndetse niko abantu bamufata hari n'abatatinya kukubona ko mu byukuri atagakwiye gukomeza kuyobora sport nyuma yakiriya kintu ariko ibyo byose bakivuga muri ko biganisha ngo se yararangiye ubu hategejwe kuzamuse aracyafite yararangiye cyangwa aracyafite ingufu cyangwa bira byose byabaye ntacyo byamuhungabanyije aharo no tuza kumubonera iri amace niba saa 9 abareye muzamenye ko ritadi yarangiye musigare musenga ko hazo ariko se icyo mbaza kuko nta mpamvu nimwe kuzima kwa matara ni bisanzwe ariko mu nyungu za pe yaraze kugitse abareye bese baza pe yari musabye arubigize ngo kumufotora ari muri stade muri match ya pe ari bati nyamara mwashaka ko kiri mu munyamabanga wa pe kurenza kuri munyamabanga none se yari kone yari muri stade yabaye yabaye ni risk umwe muntu wafata bose ngitego akina kimwe abamusifuzi ngo sifuri bina kira manta muri stade kamarade wagendanaga komisiyo y'amatora muri ya envelope yantuze yatwaraga kwiwe Harisika takora Mba, karenzi, ikintu kirimo abantu babisobanukirwe neza Ibintu byo kuvuga amatara ya Kigali Perezida Stadium ntaga cyaka nka mbere koko nibyo bimaze amezi kuri match ya gasoge ndayibuka cyane neza n'undi yagize kuzima ibyo bireke harya ari abantu fata risque tabazagira ukubese wanyawo wo gupima oya ajyazima kuzima o kibomba ni wanyoye mazuti gashe oya harya na fata risque agashira amashanyarazi arije umbere bafataga risque bamata tubareka dukoresha amashanyarazi ntagari buze kugenda nurugero kandi umuriro wacanira amantu zo yenda ari amashanyarazi asanzwe ariko nange ni mane ntekereza ko imbaraga za retired captain Wise Jean Fidèle zaje kugaragarira hano ariko na matara asanzwe kugira ngo nawe matara oya nari muri ntuza nyine iriya yubire iri ku bambe iriya genere tari kubiza yubire imyaka 10 Jewe igishampiyoni ya gutangira nibyo nitwagaruka gukora iki izakiri. Tunakibazo cyo mu mugi wa Kigali yavuze ati nakibazo cy'amatara gihari. Irwa musingi bise na marumba bamaze no kumana nimero za kibombo. Rwose nange bazimpaye. Ibyo bwiye mu baraka binatandukanye nibyo numvise yabwiye abantu muri Rayon. Urumva yagombaga kubi backinga nk'umuntu ukorana na federation. Kagira ibyo yoroshye ariko ntumuntu yanabivuze ati ntundi iyo stade cyangwa. Yana ziduhaye rwose. Ntekereza ko nta niyo namuhamagaye nta n'ikintu yavugaye amasaha. Ubyamaze kumurenga ntago. Bimurenga hese. Ndavuga se urumva yarahawe hari akina ahubwo gusa kibombo nawe najya yobora ibintu bikize niba vuga ati bivuze iri abaroda iri abaroda neshi ati iri abaroda byibure none se buya imyaka 10 derby iranzira hiye harahiye derby ntijya yiburira derby yiburira hamwe na radiant yacu kandi akanyeri gatanu gatatu rimwe urwego radiant yacu uzigamo unateganya amafaranga ushyizemo amezi atatu aba yabyimbye akanyeri gatanu gatatu rimwe urwego namubonye kata eh okay twamaze tukamwumva reka hanyuma twese tukomeze na radiant mwaramutseza bwana Adolf Kalisa mwaramutse neza bwana Karenzi na mahoro muri Ferwafa na mahoro twabonye ibaruwa ihindura umukino wagombaga guhuza ikipe ya APR na Rayon Sport izakiramo inyamirambo wavuye saa 12 bimurirwa saa 9 nibyo ayo makuru niyo bwana SG aya makuru niyo rwose umuntu yakwibaza byatewe n'iki tumaze iminsi dufite ikibazo tudashobora kwirengangiza kijyanye no nari ama project ari amatara yo kuri stade niba mwaritegereje neza amaze iminsi abakinnyi no mu kibuga ni ikibazo kugira ngo babone noneho mwabonye ariko ikibitera kiroroshye muramara kiragaragara kubera ko ntabwo na rimwe yakira rimwe hari yaka presque navuga niba ari 30% yayo niyabamurika mu kibuga uretse ku bisanzwe ko amategeko atanabyemera ko ntabwo ari ukugereranya ngo ndabona tubona barabona twakina ubundi mu bisanzwe n'abasifuzi cyangwa abakomiseri barakwiriye gutangira match kibuga kigaragaraho pourcentage harimo ibicu harimo ibice bibona bindi bitaboneka ko icyo ngicyo bitera ibintu ni ibicucu bitangira kuzamo ugatangira abakinnyi bakina n'ibicu bakina na ikipe yindi ariko bagakina n'ibindi bicucu birimo ikibuga aho ngaho ndibuka ko sinzi ko mwabonye match ya heroes ya match ya police na APR Perezida ko byari bikabije
ntago bakinyi rwose ntago babana babonaga match n'abasifuzi ba ikibazo tukomeza kuvuga ngo umujyi wa Kigali urimo uragerageza kwibuka bakora ya generator ariko bajya kutubwira ko ikibazo atari generator bakora ahubwo idafite capacity yo gukoresha ariya birasaba kuyihindura complete sasa rero buriya match zirarutana hari mari hari derby hari na match zisanzwe wafata muri risk bitatera ibibazo kujya gufata match ya derby tugira mu gihugu ukayizana muri ibyo bibazo bakubwira uretse noneho no kutaboneka neza bakubwira ko igihe icyo ari cyo cyose amatara acika ayibwira agacika kandi ntimwakinira kuri ku matara ya reg ngo mukine match bibira nabujijwe ntabwo kuko ashobora gusiga ugasanga ateje ibibazo muri match kugabanya risk rero muzi polemike igize kuba hari super cup ndakeka ko twari rubavu aperi na Rayon Sport nanone uzi ibibazo byateje n'amanuza menshi no kugira ngo match zimuke izajye gukinirwa kuri heraho yari igeze n'iki icyo federation hari nkanuza nka organe ya federation ikishinzwe no guprevena risque zishoboka zose zatera ivururu ni muri urwo rwego ibarwa buriya yagiye twarabanje kuvugisha abayobozi b'amayikipe atandukanye nivuganiye ntabwo ari ukuvuga ngo nivuganiye na Fideli perezida wa Rayon Sport mugezaho izo mpungenge mubwira ko urwandiko rugiye kuza ariko rusvuga ibindi binini yegereza amasaha 24 kuko yarambwiye ngo aransubiza ntabwo yigeze afata telefone yongera gufata telefone hamagara secretary general mbonye perezida abuze Patrick nawe ntiyafashe telefone ibyo byo ni ibintu umuntu yerekana telefone zirahari ntabwo zivamo amatuza yayo ahasigaye cyari gisigaye kwevita risk kwandikira ama ekipe tuyabwira icyo kibazo nino munsi afternoon saa cyenda dufite inama mu mujyi wa Kigali kuko hari ibibazo byinshi cyane cyane nk'icyo ngicyo cyihutirwa tugomba gushaka ibisubizo kuri ibyo bibazo bihari njyewe ngenda na antisipa hari n'ibindi nkubwire bitanu ajyanye n'ibyo ngibyo ubona buriya kiriya kibuga ukuntu kizungurutse n'isima umunsi masunitse umukinnyi akikubita kuri iriya sima tuzavuga ko turi abantu responsable ariko ibyo byaba no ku manywa bamusunika no ku manywa by'isima byo biri ku ruhande n'ibidaho n'ibyenge kuki tutafata iriya makuru z'abasirikare bagenderaho bakoreraho marshe ngo dusibuze iriya sima yo ku ruhande n'ibyo byose nagiye ngezaho tugeza ku mujyi wa Kigali kugira ngo tugereze n'intuzane yacu tribune d'honneur ingiyi tureba dusanga ukuntu kapasite yayo isanga yarahindutse kuva haba ya kongere ya FIFA kuki tutayisubiza muri norme zayo normal n'iki hari ibintu byinshi tugomba kuvugana n'umujyi wa Kigali hari n'ejo bundi hari bazamuye amafaranga bacaga amayikipe ese mwongereye ntuza mwabahaga intebe zari ya stade ifite ibibazo byinshi ese igihe wenda amahoro azabikemura naboneka ni ibibazo nibaza ko byafata igihe ariko kuri iyi match by'umwihariko umuntu yavuga ngo harimo timing harimo ikibazo cyo kubikorera igihe kitari cyane vuba ese Rayon Sport ko yamaze kubandikira ibaruwa mwayibonye murayivugaho iki ntabwo ibaruwa zifite inzira zicamo n'uko zisubizwa cyangwa nta komantere nashyiraho ariko tubikorwa ariko byibuze mwabimenye ko mwandikiwe Rayon Sport byakozwe bikurikiza amategeko bikorwa mu gihe habaho na kurutwazi yo kubanza kumenyesha ubuyobozi mu nzira zindi zitateganyijwe ariko ya kurutwazi kugira ngo mwereke ko mubashye ikipe ntabwo ari ibintu twabagushijeho umuyobozi wabo mukuru yabanje kuvugishwa agezwaho izo mpungenge zari zihari ndumva mu bisanzwe uretse polemike isanzwe ariko naba no gufata ntibuza hakaba polemike aho kugira ngo umuntu ajye kwirengera ikibazo yarazi yategujwe ko gihari hanyuma ukareka ukazana publiki ingana kuriya amatara agacika
hanyima ukajya kuvuga uyo organize event iriya ihuza abantu bagana kuriya mu gihugu waba uri responsable uretse ikibazo bakubwiye ukakireka kikaba kandi warukize urwego rwo nta kindi kintu kindi kisimbona jewe ekipi ba avantage cyangwa ba desavantage no gukinira ku masaha wabikwiye kugira amategeko ateganywa ko ugomba kwigwa imbere amasaha 48 bayibwiye imbere masaha arenze ijana nangahe Rayon Sport yabandikiye iramutse ikomeje kwesita kabiri nitwe tuzakira matche nta kibazo tubona kuwa kabiri habereye indi matche ya shampiyona byose ni amanota 3 niba mutemeye ko dukina saa 12 ntabwo tuzakina mwiteguye kugikemura mute ni forfait cyangwa icyo gihe uzanye ikindi kibazo gifite ibiteganywa aho n'inzira binyuramo ubwo muzahita mubimenya icyo Mumbarize Regis afite ikibazo tumugwe Katibu Kamarade salama bite bite wabura rero tukubona mu mfuruka ya APC tutabeshyanye niyo mpamvu ikintu cyose ukoze umuntu ajya guhandura ugashyiraho lupe garebe niyo ntaho bihuriye ari demokarasi Regis agira ni bo afite gato kajyanye Championnat ifite umufatanyabikorwa umufatanyabikorwa w'amashusho ariko nubwo tuvanga umufatanyabikorwa udafite icyamaze kinini cyane ariko ubusabusa burya ngo buruta ubusa bikiyongeraho rero bita bikurura bikatujyana imbere tugifite itwa azamu bimwe mu mpamvu nyamukuru zatumye azamu yari ifite n'ikimaze kigaragarira iva mu mupira wo mu Rwanda harimo n'iki kintu cyuko cyubishindagurika match igahindura uko yiboneye ubwo nta kibazo ubwo ntimwe mubona ko mu byukuri kimezo nk'iki ngiki niba nta ruhande na rumwe rwa rwabirekaramye mu mwarebwa direct ndavuga nk'amakipe nta bantu barekaramye ntimubifata ntimwabona ko iki kintu cyaba nko guhungabanya ahubwo umupira kurushwa muvuga ngo mukubugirira neza ereka ngusubiza kugira ngo amase amatara acitse match ikina irimo hagati amatara agacika bakagerageza ijyana uzikongera igacika ikananirana abateje ikibazo mu bafana bari barishye tike zabo noneho na wa mufatanyabikorwa kenshi werekana nawe mashusho hanze urabona wa butanze yihe image uretse no kuri federation no ku gihugu muri rusange yewe ndumva umuntu amuna areba agapeza risk agasira kuri echelle akavuga ngo ikingiki kiruta ikingiki aho kugira ngo amatara acike mu match n'imikinwa kandi tubizi ko inguzi tameze neza wafata risk yo kubwira abo ngabo bafatanya bikorwa babwira ati ufite probleme imeze itya kuko ibyo ngibyo erega hari ahantu utaragera ahandi ibindi bikorwa bafatanya bikorwa ntabwo baza bari kuri level nk'izo bakorera ahandi kuko ubundi babiri suppose ko ekipe yose igomba kugira stade yayo niyo ideal ekipe ikagira stade yayo igafata risike zayo ikamenya ukuntu yakira muri stade yayo no n'ibintuza n'ibindi bita sanction kandi nibyo kuvuga kujya kuri stade imwe ngewe nakwakiriye none ngo ejo nzakwakira mwese kudafite kontrole y'ibikorerwa aho ngaho kuko nk'ubungubu ubundi mu bisanzwe bicitse wahana ekipe yakiraga ubuse wahana ekipe yakiraga ari stade ya regional ya zemfeka yari ibintu byinshi tutaragiraho tugomba kujyana na context zacu ntabwo tugomba kugenda turi mekanike ngo hano bikorwa gutya ngo hano bikorwa gutya ngo umufatanye bikorwa arabizi ko nta ekipe ifite stade ariko nitekereza ko muri context y'abantu bareberera abandi cyangwa abayobozi hari ibintu basa nk'aho bateganya kwirinda kurusha uko wenda bahubwo baba nko kubitiza umurindi match ya Rayon Sport na APR mu by'ukuri si match isanzwe ibi bintu muri kuvuga ni na byiza byazatuma tunareba match ziboneka ejo hazaza n'iminsi izakurikiraho na shampiyona wenda itaha cyangwa se ko twahari hari igihe cyagaragara wenda nk'ubu tugiye kuzajya mu gihe cy'icyunamo abantu bashobora kugera gutya nk'amwe mukabashaka nk'abatekinisiye ukabasimbuza nk'iyo genereta ko hari igihe kitafiteho cyabangamira cyangwa cyatuma abantu babifata wenda uko bitari kwihangana iyo minsi byari imaze iki genereta imaze imyaka 10 kuva ko yacika uyu munsi mu gihe hari uruhande bibangamira mu gihe ari match imwe gusa yonyine yari ihari mu gihe hari uruhande rugaragaza ko rwo runabangamiwe ahubwo ibyo ngibyo nibyo ngende umva ntatekereza nk'uko bivuze ngende umva ahubwo hari match utafata risike hari derbi haba harimo amarangamutima nk'ibintu bisanzwe idisikisiyo turimo tumena ubwo ekipe zombi zizakina ku manywa saa cyenda
simbona jewe ili avantage kurusha yindi kuvuga ngo ikipe ngo yagomba kwakira saa 12 n'ubundi bijya saa 12 reka ngubwire impamvu byagiye saa 12 ntabwo byagiye saa 12 kubera ko byasabwe na Rayon Sport byagiye saa 12 kubera ko bariya baberekana bamashusho bari bafite basponsoriza bashakaga kuzerekana kuri ayo masaha ntabwo ari Rayon Sport cyangwa ari APR byasabye ngo bijye kuri ayo masaha ntabwo ari bo nta ruhare na rumwe bagizemo nta nubwo bageze mu gutuma ijya saa 9 noneho ni ukuvuga ngo mwabaciye hejuru bavuga ati bano ni abafatabikorwa ariko ntacyo bavuze kinini cyane reka twikorere niba yavuze ko yabahamagaye ariko gukora interpretation zawe ibyo ngibyo niwe byangaje ibyo uvuze bya nyuma ngiye uko nasobanuraga ibintu biri clair ko muri derby umuntu agabanya ikintu cyose cyatera imvuru haba hari amarangamutima menshi haraba abafana benshi haraba ubuse guciraho amashanyarazi agacika abafana bari ku kibuga aho ngaho ibyo ngibyo urabishyira kuri degre y'umutekano w'abafana no turi responsable bage mwifashe rero abarezo ntibabyakiriye neza ubwo muraza kumenya uko muza kubihandoringa Je mbona byajya muri cyaki n'ingumanika gati wicaye mu kamano bikabangombwa kuhaguruka tukadutegereze turebe ko ndabona rero yari yamavu ariko twumvikana iyo ngiso ntabwo ushobora ku managinga championat irimo amaranga mutima n'irimo n'iki football utiteze kwa amantu iyo ngiyo nta chantage ntabwo zikora kandi chantage niyo zishe football hano cyane yendera ku bintu biri clear byumvikana umuntu wese yakumvikana ukamusobanurira ko genereta tuyifite ari stade yacu waturenga ko twafeyirinze ko twabuze genereta ikora akazi kayo kandi make yari iteganyijwe saa kumi n'ebyiri stade si yacu si ya Rayon yakiraga tugomba rero kujyana ni ukuntu ibintu bimeze uko aho bigize ntabwo ugiye no gufata gufata realite z'ahandi ukaziza naho kandi atari ku bintu bimeze ariko reka tugushimire n'aka kanya umuntu aba akukuye mu kazi wenda ufite izindi nshingano ugeneye abantu kugira ngo nibura basobanukirwe cyane cyane kuri impamvu murakoze cyane tutitaye ngo birakirwa neza cyangwa nacyo mbere nuko utanze ubwo busobanuro nta kibazo kwakirwa neza kwagira ngo umukobwa ubyiteze kuko iyo hari babiri ugafata icyemezo oya uri risiki tekaje kandi umuntu wese afata risiki genda urakoze cyane kati urakoze namwe